Dutangiye tubifuriza amahoro y'Imana mwe mukomeje kudukurikira ku ishuri ryacu rya mudasobwa, tukaba tugeze ku isomo rya 17, aho tugiye kurebera hamwe igikoresho cyitwa Zoom. Zoom rero kikaba ari igikoresho gifite akarango kameze gutya nk'indebakure. Zoom rero akaba ari igikoresho gikoreshwa kugira ngo ifoto ubashe kuyigiza hino mu gihe uri kuyeditinga muri Photoshop, cyangwa se ubashe kuyigiza hirya, ugire ntoya, ugire nini, bitewe n'icyo ushaka kuyikoraho. Byose turaza kubirebera hamwe. Tubibutsa rero gukora subscribe ndetse no gukanda kukazogera kugira ngo isomo rishyashya rizajya riza mujye muribona, kugira ngo murikurikire, ndetse aya masomo munayasangiza bagenzi banyu mubona ko yagirira akamaro, kugira ngo duteze igihugu cyacu imbere, tumenya ubumenyi bugiye butandukanye mu ngeri zose. Bityo rero reka dutangire n'iri somo rya Zoom. Zoom rero iyo ushaka kuyikoresha uraza ugakanda kuri kano karango kari hano cyangwa se icon, noneho ahantu hose ushaka kuzominga mu ifoto ugakandaho na mouse yawe cyangwa se na souris yawe gutya. Wenda ndashaka kuzuminga cyangwa se kugira ngo ino foto hariya hari ifi habe hanini kurusha ahandi, ndaza kano kantu nkagashyiraho, nshaka kuzuminga nkakandaho. Uko ukandaho niko ifoto igenda yigira hino, nkongera nkakandaho, nkongera nkakandaho, nkongera nkakandaho. Ureba uko dukanda niko ifoto iza yigira hino. Iyo dushaka rero gusubiza ifoto uko yari imeze kugira ngo ize yuzure muri Photoshop yose tuyirebe neza, turaza hano hejuru kuri aka kaganza tugakandaho inshuro ebyiri, hano handitse ngo hand tool, tugakandaho inshuro ebyiri, ifoto ikagaruka uko yari imeze. Iyo dukanze inshuro ebyiri ifoto, Photoshop ya foto irayizana ikayikwiza muri screen yacu kugira ngo tubashe kongera kuyireba hose, kugira ngo twongere tuyeditinge uko dushaka. Cyane cyane iyi zoom ikunze gukoreshwa iyo abantu bashaka kweditinga amafoto, wenda gukora retouch cyangwa se guhanagura amasura yabo, babasha kuzuminga kugira ngo bya biheri biba biri mu maso y'umuntu cyangwa se n'utundi tuntu tudasa neza abashe kuduhanagura. Yarangiza kuduhanagura akongera agasubiza inyuma gutya, cyangwa se mu mafoto manini yo gushyira ku byapa n'iki, iyo ushaka kugira ngo editinge ubashe kwiyegereza ubirebe neza, ukoresha iki gikoresho. Ikindi twarebera hamwe ni settings rero z'iki gikoresho. Nk'ubu ngubu iyo ukanze kuri kano ka icon cyangwa se kano karango ka zoom, uraza hano hejuru ukabona settings zijyanye n'iyi zoom. Rero hano hari akarango kanditseho guteranya n'akandi kanditseho gukuramo. Guteranya murabyumva nyine, ifoto igenda yiyongera. Iyo rero tuje tugakanda kuri gukuramo, nanone tugakanda mu ifoto, ya foto aho dukanze hagenda hasubira inyuma, hasubira inyuma. Urabona ko hari kugenda hasubira inyuma. Uko dukanda hasubira inyuma niko igenda iba ntoya kurushaho. Noneho twakanda kuri cya kiganza nk'uko twabivuze inshuro ebyiri, ikongera igasubira uko yari imeze. Iyo turebye hano ku ruhande handi, iyo turebye hano ku ruhande hari akantu kanditse ngo scrub zoom. Scrub zoom, iyi ni settings iyi ni setting ibasha kudufasha kuzuminga ifoto ndetse no kuyigira ntoya dukoresheje mouse cyangwa se souris yacu, tuyijyana ibumoso ndetse n'iburyo, ifoto ikaba nini cyangwa se ntoya. Wenda reka tubigerageze turebe. Iyo ukanze kuri souris yawe ukazana gutya imbere inyuma, urareba iyo tujyanye iburyo ifoto iba nini, twazana ibumoso ifoto ikaba ntoya. Ni ukubera iki? Ni ukubera ino setting yitwa ngo scrub zoom. Uraza ukagira gutya, uko ujyana iburyo niko iba nini, wagira ibumoso ikaba ntoya, bitewe n'iyi setting yitwa scrub zoom. Ariko iyo tuyikuyeho, wenda reka tuyikureho turebe zoom, reka tugakureho iyi setting tuyikureho. Iyo tubikoze ntabwo bigenda, urabona ntabwo bigenda. biguma uko byari bimeze. Icyo rero icyo tuyikoresha, iyo tuyikuyeho, turaza tugahitamo aho dushaka ko ifoto iba nini ku ifoto yacu, dukoresheje aka kantu nyine k'agateranyo. Tukaza gutya, tugakanda kuri souris, tukagumishaho, ubundi tukaza tugaselectionna aho dushaka ko haba hanini cyangwa se haba zoomed, noneho tugahita turekura. Urareba ko iyo turekuye, hahantu twaselectionnye niho hahita hagira gute? Haba hanini kurusha ahandi. Reka twongere tubikore, wenda turebe kugira ngo tubimenye neza. Urareba kano kantu ubu tugashyizeho ntabwo byakunda, ariko iyo tugakuyeho turaza tugaselectionna. Wenda reka duselectionne umutwe w'iki gisiga gutya. Buriya hano twaselectionnye, niturekura niho hahita hagira gute? Niho hahita haba hanini kurusha ahandi mu ifoto, mu gihe wenda dushaka kuhakorera editing muri iyi foto. Reka wenda turekure turebe. Urareba ko wa mutwe neza uko twaselectionnye niko uhita uza. Twibutsa rero, twibutsa ko abafite ibibazo ndetse n'abafite aho batasobanukiwe, mutwandikire muri comment, turabasubiza nk'uko bagenzi banyu babikora. Benshi baratubaza tukabasubiza, bakadusaba ko twazabakorera amwe mu mafoto. Turabazirikana, ntabwo tuba twabyibagiwe, ni uko tugira ngo tudakora ibyo badusabye nonaha kubera tutaragera kuri ayo masomo, noneho bikabacanganya, ntibabashe kumenya uko babikora neza. Bityo rero icyo waba ushaka kutubwira cyose ugishyire muri comment, turagusubiza. Ndetse twagira ngo tunababaze porogaramu mushaka ko twazigisha ubutaha nyuma ya Photoshop. Twashakaga kwigisha porogaramu ikora amavideo editing cyangwa se Microsoft Word imwe bakoresha mu biro yo kwandika bisanzwe. Ubwo amahitamo ni ayanyu, tuzareba abahisemo byinshi niyo tuzahita twigisha nyuma ya Photoshop. Iyindi setting rero twarebera hamwe, iyo urebye hano hasi ubona handitse pourcentage cyangwa se ku ijana, batwereka zoom twazoominze iyi foto yacu. Urareba ko twazoominze 20.79%. Iyo ushaka rero kweditinga hano, ushobora kuza ugahindura izi pourcentage cyangwa se iri janisha ku ijana, tugashyiraho wenda 100%. Iyo dushyizeho 100%, ifoto iza uko isanzwe ingana. Ubundi 100% ni ingano y'ifoto y'umwimerere. Bityo rero iyi foto urareba ko ari nini cyane, iyi foto ni nini cyane rwose, ntago yakwirwa muri Photoshop. Urareba ko ari nini cyane, ifite pixels nyinshi cyane, nk'uko twabyize mu masomo yatambutse, aho umuntu arebera pixels icyo ari cyo, ingano yazo, ukuntu umuntu azigena n'ibindi twagiye tubireba mu masomo yabanjirije. Ndakeka ari isomo rya mbere cyangwa se irya kabiri. Bityo rero kugira ngo iyi foto yacu ikwirwe muri screen yacu, turaza tugire gute? Dukande kuri cya kiganza inshuro ebyiri, ubundi ize ikwirwe hano mu kiganza. Ikindi twarebera hamwe ni uko kuri keyboard cyangwa se clavier yacu dushobora gukoresha shortcuts tuzoominga. Aho iyo ushaka kuzoominga ugira ntoya ifoto, uraza ugakanda kuri control, none ukanza kuri hahandi muri calculatrice hamwe hari imibare, ugakandaho ku gateranyo, ukanda control ukagumishaho, none ukaza hahandi kuri calculatrice cyangwa se ahantu hari imibare ku ruhande rw'iburyo, cyangwa se no kuri laptop ukareba ahantu hari agateranyo hejuru, ubundi ugakandaho gutya inshuro imwe, inshuro ebyiri. Uko ugenda ukandaho niko bigenda byiyongera. Noneho kugira ngo ugabanye ino foto igire ntoya, none ukanda kuri control, ubwo turi kwiga shortcuts cyangwa se inzira za bugufi, ukanda kuri control nanone kuri clavier yawe, ubundi ugakanda gukuramo muri cya gice cy'iburyo kuri calculatrice kuri clavier, ugakandaho inshuro imwe, ebyiri. Uko ukandaho niko ifoto igenda iba ntoya. Ukongera ugakanda agateranyo, uko ukanda uteranya niko iba nini, wakuramo ikaba ntoya. Reka rero isomo ry'uyu munsi turigarukiriza ahangaha. Ibi byose rero tugenda twiga tuzagenda tubikenera mu masomo azaza, dushaka gukora ibintu biri professional cyangwa se amafoto y'umwihariko, ku buryo n'umuntu yashyira ku isoko cyangwa se akanayagurisha n'ibindi tuzagenda turebera hamwe. Ntimwibagirwe rero gukora subscribe. Turabakunda cyane, urukundo mukomeza kutwereka mudukurikira. Aho mugize ikibazo mutubaze muri comment, turabasubiza. Kandi aya masomo ndabisubiramo, ntimwibagirwe kuyasangiza abavandimwe banyu mubona ko yagirira akamaro. Naho ubutaha, Imana ikomeze kubarinda.